bintu bigoye nugusaba umuntu wigeze kwima gusaba umuntu wimi biragatsindwa no kwima waguhaye no kwima waguhaye biragatsindwa ari bintu bibiri nimugira muki kintu cy'ambere uzatenya umwana w'uruhisha uzamubaye uwo ejo yo kamera bene wanyu cyakabiri uzatinya umuntu wize ufite amashuri nubwo adafite akazi uyu munsi wa none ariko haje intumwa kandi izanywe kuzuzwa n'ijuru n'amataye ibi ni mpamvu nganira hano muri iki cyumweru ningaruka tuzahura naho mbwira ngo uburyo wari nta kazi twagira ariko bya byumweru birindwi ijuru ryanasubije ndatangaje kubwo uyu mugoroba imisi umaze ushaka akazi wishyira mu kazi mu izina rya Yesu Kristo Herode turagusenye mu izina rya Yesu ndagusenye Herode n'imigambi yawe ndagusenye mu izina rya Yesu rekura ubwoko bw'Imana rekura aba bashiki bacu rekura abadamu batwite Herode barekure Herode rekura rekura msala bawako Yesu na usifu sana Yesu nilinde uko atani kuone hapo avukiye umunsi umwe umugabo umwe yigeze kumbwira ngo ariko nawe ngo uzava mu mugabo ejo bundi twahuri Kampala aranegera arambwira ngo bambwiye ngo wabaye icyamamare ndambwira ati muzehe mbazuje tuje muri resitora agira kugaburira reka nkubwire Imana ni kugirira neza umwanzi tukamubwira amagambo mabi uzuge n'umujana ahantu yakire neza nurangiza umuheze na envelope nurangiza wicecekere aye Herod ya mama nura Mephibosheti neza neza irudeba Yonatani wabaye intumwa kuri Daudi hariho Yonatani wawe kandi wa Yonatani Daudi ni umukwa wera akuciriza atarinjira agenda kore mu byo so yakoze akore ku nshuti zawe umugabo mudambise muheze ibihumbi mirongo ine mirongo itanu ndambwira muze kwatane sente zino ejo bundi ashaka inamba yaje arampamagara arambwira ngo mata ndabimenye neza nigeze kukubwira ugenda umbabari nigeze kukubwira narebaga nk'umuntu ndagutangarisha amagambo yose bakubwiye n'abantu bawe bakubwira ariko ijuru rifite abanyabwenge bagiye kuzana Imana igukure mu bibazo ukwijize mu bisubizo Data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse hembura abasore hembura abagabo hembura abagore hembura abakobwa duhe imbaraga dutumbagire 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 dushimiye Imana ikomeje kudukorera serivisi nziza kandi nusi abari aha materani n'abadukurikirana murongo abazi kuko ari Imana yabikoze dukomere Imana amashi menshi kuko irabikwiye turashimira Bishop na madame we n'abana babo turashimira Reverend Kado dame we n'abana babo turashimira pastor Nathan damu we n'abana babo n'abandi ba pastori bose n'abadamu babo n'abana babo n'inzego zose kugera muri protokole ijoro n'amatayo rikomeje gushima cyane kumva ko mugomba kudutumira muri abantu beza muri abanyamugisha uwo mutima gukunda ijoro n'amatayo umutima waje wuzuye ibyishimo byishimo
gusa nari kubaramutsa ariko reka mbasabe dukomere imana amashi menshi shimire abakunda itorero rya Foursquare muze gozo sukorera mu itorero ndetse no mirimo ya government imana ya Ibrahim imana ya Isaka igumukisha Shobora kuwara umushitsi utanze ariko ndazi kuko nibaki batanze nitwa Tayo Tamahisi Muhuza mfite umudamu umwe n'abana barindwi Imana yangiriye neza ntacyo shinje Imana ndi umushumba itorero ryitwa Holy Spirit Fire Church. Uyu mugoroba nagize umunezero ko ndasenga Imana ngo ifashe iri juru ryampaye tagira ikintu na kimusiga. Kandi uwo munezero wasubiye guhura n'umuntu twaganiriye ambwira ibintu yahishuriwe. Numva ibizo bindi bingizeho impact kandi byise narimo musaba iyo byari gushoboka azabivuga isi yose ibyumva hanyuma bakabisobanura no mucongereza kuko byangizeho imbaraga cyane ariko sibyo ngiye kubwiriza reka mbahe topic twari tumaze imisi turi muri topic ivuga ngo ibyawe bizakomeza bibi byawe Ejo tuganira kuri topic ivuga ngo ugarugwe mu byawe cyangwa se usubire mu byawe cyangwa se injira mu byawe uyu mugoroba uyu munsi wa none turaganira kuri topic ivuga ngo ubwo wasubiye mu byawe ugiye kubona umuhamya ukubwira ibyawe ibyarije kabivuge mu Kiswahili kwa sababu umerudi katika vyako utapata mjumbe Kiswahili chaguru ibintu nese utapata mjumbe ambaye atakukuhakishia kwamba hivi navyo ni vyako kusafata kandu gatoya urabona umuhamya ni topic ibindi ni muri development mutega matura byo duhaguruke dusoma amagambo y'Imana umuntu uzi gusoma bible neza reka dusome ibitabo bibiri turasoma ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Matayo injili ya Matayo ibice ni bibiri umurongo wa 10 agere ku wa 12 turasoma igitabo cy'abacamanza ibice ni bitandatu 12 no kumanuka yagera no ku 18 ariko asoma 20 cyangwa 3 ikaze gusoma narangiza turaririmba nabonye umukozi w'Imana hano zabakiza turabanka baserimbaho twavuze numugisha kuri twe Matayo 2:10 kugeza ku 12 abacamanza 6:12 kugeza ku 13 cyangwa 14 Matayo igice cya 2 umurongo wa 10 haravuga ngo babonye iyo nyenyeri baranezerwa cyane Ijyo jambo inyenyeri muri fate ndaza kurikoresha cyane. Bageze mu nzu basangamo umwana hamwe na nyina Maria. Ndiyo. Barapfukama baramuramya. Maze bahambura imitwaro yabo bamutura amaturo y'izahabu n'icome n'ishangi. Baburizwa n'Imana mu nzozi gusubira kwa Herode. Yego. Banyura iyindi nzira
basubira iwabo. Yosefu ahungira muri Egiputa. Amen. Abacamanza. Gatandatu cumi na kabiri, umanuke. Abacamanza igice cya gatandatu umurongo wa cumi na kabiri. Haravuga ngo marayika w'Uwiteka aramubonekera aramubwira ati yego Uwiteka ari kumwe nawe wa munyembaraga we ugira n'ubutware ndiyo Gideon aramusubiza ati mutware niba Uwiteka ari kumwe natwe niki gituma ibyo byose bitubaho n'imirimo ye yose itangaza irihe yego iyo basogokuruza batubwiye ngo Uwiteka niwe wadukuye muri Egiputa ariko noneho Uwiteka yaradutaye yatugabije abamidiyani nuko Uwiteka aramwitegereza aramubwira ati genda uko izo mbaraga zawe zingana ukiza abisiraheli amaboko y'abamidiyani sinjye ubigutumye dukomeze cumi n'umunani cumi n'umunani murongo cumi n'umunani haravuga ngo Gideoni arongera aravuga ati ndakwinginze ntuvaha kugeza aho ndi bugarukire nkuzaniye ituro nkarishyira imbere yawe marayika aramusubiza ati ndaguma aha kugeza aho uri bugarukire amen tukomere imana amashyi menshi mwicara ngwino turirimbe afite na cano nziza muzamwireba mu muteza imbere sindababwira iyanjye nzayivuga ku cumweru turayiteguye muranayise okay tugiye gusirimba numvishe kuva ejo hari abahungu babiri baririmbye aba umwe namubonemo uyu nidusohoka Daguito. Undi mushaka ko muramaje. Wararekuye arafata ari. Tiaje. Bas. Utaje nyine nuko. Tuyakuririmba indirimbo ivuga ngo Petelo. Na Yohana. Daisha Churanga. Yes. Petelo, Petelo, na Yohana, walikwenda kwenye hekalu. Petelo, na Yohana, walikwenda uko la la la. Petelo. Pakakuta, ha!
mababaro uri mana namenye namenye kutosiga gondengane namenye namenye kutosiga gondengane leva bihewa warabimpi binturi amana televiziyo yose n'ibihugu byose abanyamakuru baravuga umuntu wese aravuga ngo hari wenda yo kwimba umwobo mu magambo ibinyoma uri mana musu yimboke mu mibabaro uri mana namenye namenye kuko Never. Hallelujah. Harindumwa y'umuryango banda gusabirana cyangwa se gusaba umugeni nayo ni ndumwa ariko izo ndumwa zose iyo zigiye muri iyo mirimo igira iherezo ariko intumwa iyo ngiye kubabwira uyu munsi wa none ni ndumwa itaziranirwa idakangwa n'imvura idakangwa na birakomeye idakangwa na biracitse idakangwa ngo nibibazo byabaye iyo bihari nyine iyo ndumwa izimenengana muri ibyo byose reka kugezaho message yawe niyo ndiyo ngiye kubabwira nimugere muri cyo nimuvuge ngo haleluya isezerano ryake ni sezerano rishya abacu bakoreye imana bagiye babona intumwa mu isezerano rya kera aho bandikaga ko ari marayika w'Uwiteka yabaga ari Yesu wenyine ariko mu isezerano rishya aragaragara aza ari mwenyewe biruzura uwo niwe ngiye kubabwira kandi uwo niwe uje utuma abantu anatuma mucumbi kandi akazana amakuru akayashyitsa haba ari ku manywa azayashyitsa ayashyitsa mu nzira zitatu nimuhe imana icyubahiro gira nyavu nimukomere imana amashyi menshi cyane inzira ya mbere ni mu ijambo ryayo neno la Mungu Neno la Mungu tamu Neno la Mungu tamu we Neno la Mungu tamu ni tamu sana Neno la Mungu tamu Neno la Mungu tamu we Neno la Mungu tamu ni tamu sana Ha Yohana winshi Ikita chabira vuzango mbere na mbere hari wo shambo kandi wo shambo Ya osari imana kandi ndakindu charem kitararemanwe nawe umusuzumva
intumwa ya jambo uzasinzira uzatekana nubwo uzaba ufite ibibazo bizarangira kuko ni umugabo ubutumwa bwiwe bukugezeho buzaba guhindura n'abari bakuzi muyindi shusho jambo akaguhindura akagucisha mu iforoma akakugorora akagupasa jambo ni pasi itazigondera amashanyarazi wa jambo ni watunguye umugabo witwa Pawulo ariko agifite izina ryitwa Sawuli iyo akugezeho aza guhindurira izina kandi warangiza abantu muri pase bakakurebera mu izina risa naho ridafite resource nziza ariko jambo yakwinjiramo izina rigahinduka natangaje uyu mugoroba wa none nimugende mumenye kuko intumwa ya mbere ni jambo kandi wakugeremo aguhindure akabiri azasha ni mu nzosi nimugira mukira Bibiliya irambwira ngo usomye icyo gitabo neza muri ayo maverse ngo nyiraro nahita amubwira ati oke ingazi zose zibyara ibigondo nizawe ibihogo nizaje ihene z'imibambwe nizawe none gapeti nugira amahirwe oke Yakobo aravuga hano ukwinjiza umutwe ariko muri tekinike ngo afata agati ngo arakagegena ngo agashyiramo amabara inka yaba yimye yaje kubyara ikaba ibyara ikigondo ikaba ibaye yande ya Yakobo reka nkubwire intumwa iyije kuri wewe iguheza ubwenge ukaba mu buzima bwo guhishurirwa Sante nziza nayo ni nziza ku mwana. Bibiliya yambwiye neza. Yakobo ngo arangiza hano avuze kuri 32:26. Ngo amaze kugaruka mu nzira. Ngo ashike neza mu nzira. Ngo afate ibuye. Ngo araryegamye. Naho yegamiye Yesu. Ijuru ngo riza gusura. Marayika aramanuka. Ngo habe mu rukerera yarabwiye gucagurikana. Ngo ashaka kumwikuramo. Yakobo aravuga ati eye koya. Eya aha ni jewe nawe arakubwira nusozo ishurirwa bavuge bareke kuvuga bagusuzugure bareke kugusuzugura wowe ico wafati gifate gikomeze kuko iyo ni ntumwa tuyirekura itagize ikigira gute ikikora aradedeza niko tuba tubivuga mu Kinyarwanda akashika Bibiliya yambwiye ngo arangije ngo marayika w'Uwiteka ngo arambaze ubundi witwa nde ariko reka mbabaze yari azi ko yitwa Yakobo numva hari uruhare rwawe mu guhishurirwa kuvuga urangayemo gato ukavuga nabi sico waremewe intumwa yatumwe Imana n'ijuru na Yesu Kristo bagize akazi kenshi uri hano muri kicumwe nijuru n'amatayo n'umukawe twaje kukubwira ngo intumwa icambere kugira ngo iyo ntumwa igusigire ibyawe fata giruti biste umvicanejeshe aramubwira ati nitwa Yakobo ngiye kuvuga iki ntukazushe itegeke zawe imbere y'Imana uzizivuga ampreza Dawudi yaravuze ngo umbabarire inyama y'umuntu Mungu niumbie moyo safi fanya roho iliyotulia ndani ya huyo ni Dawudi tukazishitikiza ekakusikomera ubundi tizikubereye uturanye nazo ariko ndizikubereye nurangiza gutaha umaze kuryama ubitekerezeho uvuga ngo izintege nk'ifite tizimbereye ahubwo ikikubereye n'icyiza Imana yagushizemo
kanda giri ndege nke uimbe umwobo nurangize uhita ubihamba ndakurahiriye indege nke ntizikubereye ukundu berewe ariko indege nke ndazizi se ni wowe uzizi kuko ndakindi kintu kinini nk'umuhamya wawe n'umutima wawe izo ndege nke rero genda uwimbe umwobo uzihambe nurangiza tubwira abantu kuri mukiriyo ugikore wenyine n'umugore wawe ndabimenye cyangwa umugabo wawe uhambe kandi nurangiza guhamba uhita usezera burundu warangiza yakobo warafata sukuma ha warangiza gufata ngo ahitagira ate ntawuzi ufata ibyimana imana ngo ireke kumuhindurira izina ntawuzi ufata ibyimana imana ngo ireke kumuzamura ntawuzi ufata ibyimana ngo abyishoremo imana ngo ireke kugendana igisekuruza cye iyo ufashe ibyimana uzubyara abana bikabakurikirana abuzukuru bikabakurikirana waba uri mugufi bikabakurikirana waba uri muremure bikabakurikirana waba ufite izuru rinini nk'irya ntama hize bikagukurikirana ya iyo wafashe imana mu bagabo bafite izuru rinini naje mbarimo ariko imana ntizikangwa n'ibyo nimvuga iryawe woza kubabara reka mvuge iryanje kandi rirambereye ni igitangaza mu ruganda rwo mu ijuru sogokuruza wanyu n'abasogokuruza ntibari bahari naje sinari mba uko waje nyine ndakurahiriye turaberewe ariko ikiruta izo zose kirisitu turimo yakaba yamamubwira ngo mvesha wiswe isiraheli abamushubije muri resuse yahakomoka reka nkubwire dukomoka muri kirisito tugomba kuba na kirisito tukagendera muri kirisito tukaririmbira muri kirisito tukaramiriza muri kirisito kuko aho dukomoka resuruse yacu ni muri kirisito turanga sebensha mani mbaraga zaba shaka tekereza ishuri ngo arizane ibyumweru birindwi byo gusibura amariba imana ngo nirangize iceceke nitwa Matayo imana ikorana n'abafite ubwenge n'ishurirwa ntikorana n'abantu bahari muri kapasite yo hasi kubera iri ishurirwa imana izakora ku isi ikiza abantu babona ibisubizo imana yitegereza Gideon akamtuma mu cumbi atuma intuma marayika w'Uwiteka ngo agere kwa Gideyoni aramubwira umve amazina ya mwisi ntiyavuga Gideyoni yaravuze tumve sha wa munyembaraga we sase dwe uri intwari ndanezerewe tisitike ninde mwene wanyu wakubwiye kuri umunyembaraga uri n'intwari ninde mwene wanyu wabikubwiye kuko kwaza kwita ngo shisita akakwita ngo mucuronyana akakwita ngo imakile akakwita ngo sikovia akakwita muzirankoni ninde wakubwiye kuri umunyembaraga kandi ukaba n'intwari
ngo birangize ngo bifate ninde nuwahesha nuwa kai karere niye ville niye president ariko ijuru iyo ryamanutse rizari hindura izina aya abantu bavutse rikayakandagira rikazana amazina avuye mu ijuru kandi ayo mazina imana ivuze akagufata neza iba ngukora ku gisirimba numvise kije izamuka umugabo duhuye nawe si wa mwene si kose ntakomoka kwa yose hari ahantu avuye abantu bose bitwa abantu ariko ntugahishwe guhishurirwa umuntu utumwe n'ijuru wa mugore w'i Serefati amaze kubona Eliya Eliya aramubwira genda uvuge umutsima uzanire hari abadamu bakera bari bazi kumva yesha kuba nk'umudamu wo muri iyi si y'ina hadutuyemo aba yaravuze tuyu muhanuzi nimurebe neza ntafite umurongo ariko umudamu amubwira ati sigaranye kangana no kugurisha ariko icyo kindi wagikora aramubwira ati nanone no gupfa reka mbikore ngo banze ijuru imana ihe umugisha umuntu wanambitse none kabamberewe jewe zangenda na isume kagenda ni torushi kagenda na kupongle kagenda na igikwasa kagenda na kagenda zangjana imyenda igikapo kuzuza iki bitabo nibye amakomantere kigira kwabo n'inkweto kikagira ibya ariko kuvangeza hano nambaye imyenda yanje ngahe iyindi yose ijuru ko riramanura reka ngubwire nivuga ngo ndanezerewe ugira ishari nushakurikire intumwa yangezeho ndayakira iyitise ureba ukundi iryoshe iyo ngoma mu bibagobogo se nari kuyibona ereka hari ahantu ugomba kuva ugahura n'intumwa nimugere mutya Gedeoni amabwira marayika wito usitoke hapa nunuve hano usitoke hapa yamamubwira katogo usitoke umva bagabo imana ye umugisha profete ninde hake wa mugabo izina rye koresha kuri uyu vuye hano Ernest Ernest imana ihe umugisha umuryango wa Ernest n'abana be na bene wabo bose bagirwa umugisha kuva nabaho nakuze numva abagabo babwirize ariko nari ndarumva umuntu uvuga ikintu cyo kubiba itu ka Ernest Ernest yarankorogoshoye mu mutwe arangorora ku ipasi sanga ndaraba umukristo mu buryo bwo gutura none nahise mpamagara umugore namubwiye ati witegure ibintu byahindutse ijo uzosubona nakoze byose umenye kuko nahuye n'ikibatsi cy'ijambo ry'Imana reka dutange haleluya imanase mani subahe haleluya kasubira ndarangiza yamagara mu rwuri ntiyagenda mu mafaranga agenda mu ki mu rwuri areba umwana w'ihene ushishe uwo ninde ni Gedeon bibiliya kivuga ko kwari uwamufashije kumutegura ahita ayitegura neza arateka ashyira mu ki mu rwasha n'isosi ariko wari wabona umugabo uje gutura isosi wari watura isosi habe ni umunyobwa ntayuratura mama we hari abantu hano muri iyi si dutuyemo babona abashyitsi baje kandi ari baramubaba ngo baje kandi none se wowe ndi waje mu rugo rugo warizanye ntitwagukoye umunani ngo yanyujewe ngo ngo babene wanyu ngo ntabwo mbashaka ngo kandi muri mbari ibyo ngo turatandukana nta ntumwe wahuye nayo ntiwahuye na Kristo nta muntu wahuye na Kristo
ujufuka bena yu makamu. Ngira baru mnabanshi. Unkuli kila yitwa Nzizi. Undi yitwa Mutabazi. Una kitwa Isaya. Una kitwa Fidel. Una kitwa Umunge. Nala kirie. Muri Uganda bahunze intambara. Nijo wahunze mbere. Ngomba kira gutya. Nagaza ngura 50 kilo. 1 week. Kabira rangi. Namubwira umugore ngo tuza. Aba nibo bagabo. Ejo nogira ikibazo hano abo nibo bonkamira. Kandi kuha ubona bangaba. Bo guhahira ejo bundi. Nubwo aho ubona hano ndakantu bafite. Ubu bo guhahira. Ubu ndi muvugana nawe. Isaya afite moto ye. Nzangira gutya mu mugoroba. Kamamo narashe. Nina n'envelope aka. Uri mu gusuzugura ninde umere mu muryango wanyu turakayimenya Yesu yamucamo akakwigishiriza rana nimukomere imana amashimaje cyane Alex ninge nawe afite association yo kureba incubije n'abafakazi n'abantu barenganye nawe nzangira cyo kabona Alex nawe No, nasubira muri pasi. Kibuka wa mufuka wa kawunga biro 50. Icumwe kimwe ngo birarangi. Sitowika. Ayiwa! Mana watutabaraga mu misi yakera we. Nano nuzaturengere tugeze kugupa. Gupa we. Tugasubira. Kera bakwiringiraga ari mu mahoro. Fidel, shelatelo. Azari rimbo umurumu na wajutu kwa Fidel. Azari rimbo indi rimbo, agahimba ni indi rimbo. Azari rimbo indi rimbo. Kadiri tujaribi wapo, tunaugua kiroho. Majaribu ni mtaji, wakuongeza imani. Usinungu nikewe, ujaribi wapo. Kumbuka safari yetu, lianzia msalabani. Acha tuteseke nanje za muhitu nzankura mugutse Fidel yaririmbe ese arya bisho ni mazina yawe eh umusumu zamutumire aza Fidel aza yiriza fseke imisi 40 kandi yo yinji aza zimye telefone none tukamushaka yavamo tukamwe kubera kuzu zimye telefone umbe mbabwire uko ndashaka kuko intuma yijuru igomba kumbwira yandi magambo Gedeoni yamaza nituro isasi inyama malaika wa Bwana mucumbe tumia aramubwira ndabwo tuzatura genda usa n'igicaniro ibindi bikurikiraho ngo aragisana umuriro uva mu ijuru hari kintu buze izina witwa mucuranyana ariko hari irindi zina Imana ishaka kukwita nukomeza gushaka Imana cyane guhagarara mu ijambo huyu ni mujumbe mukubwa atageuza maisha yako na utaona ishara kwa Mungu abantu bagiye muri ijambo ngo bakorwe n'isoni ibindi mvuga mbifitiye amahame kandi neza nta nubwoba sinza shidikanya no kubivuga ejo bundi uwitwa Mutabazi arambwira ngo jewe ubusire batere riye ngiye gushaka amubwira toke shaka amagenda arava sinzashaka umuntu w'umuswa reka ngubwire nimbutarize tugashaka utize je wasinize meshi ariko nayo simake nagiye gushaka shaka wize ubu ni wa secrétaire wa projet yanje y'amashuri
ndaja gushira mundi ndamuzi yoza kuri manganya ikaramu tumia akili yako vizuri na ujue linalo kupasa shetani anakutamani wewe si mama sipage sawa sawa tumia ukabona ndano umuntu wo mukagarurimo nuje gushaka wa mu advisinga mu nzu ya za ba ministre databukwe ni docteur ni deje wa yesu te bukavu ubwire bino bintu muri rurutse macho yakombele funga mukanda songa mbele Imani suri la tepiyo Ilamugira ngiwa Tabi ndu bimese neza Kwa soyo wasi Hari abasim Mausu pepete Amase kuhura nintumu Umosusa hura nintumu ishu Isa hindura maindi yao Ikorore, ukorore mshiwani Imbambu mshiwani utarabi korore Diarekera ngo yishira no muri komini akorora ibintu iyo maze kuhura ni shuru ishuru imani baheze bundi bwenge ibitayandi masina mukorora ibintu muheri Yerusalemu muheri mu makoyani muheri muri barumuna bayi muheri muri basaza bayi nimukomere imana amashimeshi kandi ndagaragaza bivuge gahoro gahoro kugera ngo mubishumve Na mundu, utazuke neri ntumu. Tawe. Habe na baden, akene ntumu. Baden, arekene. Sikansko wewa, kene ntumu. Kandi kufi mungu wanone, imana yohere zintumu. Ivuka ya Yesu. Yusufu. Ngwashaka kwiranza inyanza mvuze ico kinyarwanda ariko ndi mucumva ukundi ashaka kugenda ku Imana idashaka Imana ngo ikamutuma malaika Gabriel kamubwira ngo ndumubenge bwisho huyu mimba nayo ni ya Roho Mutakatifu hari kintu nababwiye ngo ndimuve ku ijambo inyenyeri nimuntega matwe vuge gahoro gahoro kugira ngo mutahane ubutunzi ijuru ryampaye kandi ngiye kwitonda Intumwa zizasiza selo na kapasite imani bona uhagaze tibagombaga gutuma chairman kugira ngo akurikire inyenyeri sibyo yigi bagombaga gutuma abanyabwenge kandi babyigi Bibili inavuga kiswari ngu ni wa majusi. Kwa sababu walikuwa na hiyo levu, sababu walisomea hiyo huduma. Imani inavuga ti, ni ntuma bandi batipe, wakifika mbele wataharibisha mambo. Kukunye nyeri igihe kimiraka, ikindi igihe kazima. Uburi mu bujuse, ikindi ukavaho. Chagi hinye nyeri zimi, abaza bayivumbura, ni ntuma z'Imana. Nditonda, ahantu kugira ngo basukure neza muhatana inyenyeri ngo biratse ngo bakomite mu bitabo ngo binjire no muhanuse basanga iyo nyenyeri ngo fite kapasite y'umwami uzavuka ninde chairman cyangwa umukagari wa ikurikira cyangwa wari wose ngo bahita bayikurikira iyo nyenyeri ngo uhite ikora igitangaza kuko ari umwami umwami ndi yaca ipembene mu kagari aca kubundi bwami inyenyeri ica kwa Herode kapasite ya Herode
yari garukiye kukubaza makuru bakamubwira ngo ndi mwami niwe wavutse nono akavuga ngo nimumubona muze mumbwira makuru umve kintu Herode atayishuriwe kuko iyo capacity ntiyarayifite yarafite guhishurirwa ubutunzi bw'izahabu n'imibavu n'ibihumura neza bajanye kwa Yesu yavuke kandi kwa muri edikote ya presidence ndiwa kwinjiramo batagusatse ariko uwo munsi Herode abademobe asigarira kusa ku makuru yo kubaza nimugende nimumubona muze mumbwire ko mwamubonye Herode turagusenye mu izina rya Yesu ndagusenye Herode n'imigambi yawe ndagusenye mu izina rya Yesu rekura ubwoko bw'Imana rekura ababa bashiki bacu rekura abadamu batwite Herode barekure Herode rekura rekura msala bawako Yesu na usifu sana Yesu Deuko atani kuone ba Herode baguhamje Herode ba ariko haracyari intumwa izamanuka kuri Daudi ikavuga ngo ndawasigaye msala bawako Yesu na usifu sana mana we kwino data we ayasikala bana Ninde huko hatani uwa kone Akwafuki umusume Umugabo umwe yigeze kumbwira ngo ariko nawe nguzava mu mugabo Ejo bundi twahuri Kampala Aranegera arambwira ngo bambuye ngo wabashyama mara Ndambwira ati muzehe mbazuje tuje muri restaurant agira kugaburira Reka nkubwire Imana ni kugirira neza umwanzi tukamubwira amagambo mabi Uzugenda umujana handu yakire neza Nurangiza Muheze na envelope nurangiza wicecekere aye Herode ya mama nura Mephibosheti neza ni Herode ba Yonatani wabaye intumwa kuri Daudi hariho Yonatani wawe kandi wa Yonatani Daudi ni imuka wera agucirizira hatarinjira agenda kore mu byoso yakose akore ku nshuti zawe muheze ni 150 ndambwira ngo se uko uvuze ko nabashyama mare ntibyoshira kukano kwa tani sentence ndo utambure ticket iyo ugende ambwira teko ndata umunsi asaza ifite dollars 100 mfuko nama ndivuje kubera we ndamusema reka nkubwire lunga ejo mu ndashaka inama yanjye arampamaga arambwira ngo mata ndabimenye neza Nigeze kukubwira ugende umbabari nigeze kukubwira narebaga nk'umuntu ndagutangarisha amagambo yose bakubwiye n'abantu bawe bakubwira ariko ijo ifite abanyabwenge bagiye kuzana Imana igukure mu bibazo kwijise mu bisubizo Msala Yesu weye Yesu Mu bintu bigoye nuko usaba umuntu wigeze kwima gusaba umuntu wimi biragatsindwa biragwacha no kwima waguhaye no kwima waguhaye biragatsindwa ari bintu bibiri nimugira mutye kindu chambere uzatenye umwana w'uruhesha uzamubaye uwo ejo yo kamera bene wanyu cyakabiri uzatinye umuntu wize ufite amashuri nubwo adafite akazi uyu munsi wa none ariko haje ndumwe kandi izangwe kuzuzwa n'ijuru n'amatayo ibi ni mu mvuganira hano muri kicumwero ningaruka tuzahura nawe umbwira ngo uburyo wari ntakazi twagira ariko ibya byumweru birindwi ijoro ryanasubije ndatangaje kubwo uyu mugoroba imisi umaze ushaka akazi wishyira mu kazi mu izina rya Yesu Kristo wowe nushaka ukoma amashyi kuko ugafitiwe iwe aragafite ndumurebeho wowe koma amashyi kuko
anaweza, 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 Mesia. Anaweza, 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 Mesia. Tugasuzugura umuntu usenga. Umuntu usenga tukamusuzugura. Ashobora kuba ari mu butayu none. Ariko ejo. Yo gutungura. Yo gutungura. Abagusuzuguye bose ruve muri serivisi gusenga komeza usenge kuko abagusuzuguye umusume uzikorera imitwaro yawe hari umugore umwe yararwaye kanseri kuri mugono hafi no kuba grand frère maître ahantu muri méthodiste agatsinsi no kose kararwaye twari kumwe n'umugabo witwa Ngiriyoni w'abasinzira nundi mugabo utwo ni Moise mwene ndereya imana iradutuma iratubwira ngo mugende mu mari misi 3 kumusoze nimurangiza mufata ikinini cha taramusine mukivange nimurangiza mu gihome kugikomere taramusine akanduka mu gusa kanseri iragiye amaze kuza mu Rwanda byarananiranye agende Burundi birananirana baramuza ravago nuko azipira ijuru n'amatayo na Ngiriyoni na Moro turasenga kanseri irarangiye Timba, assiste essa colometa. Ah, cela. Eritari Marisa Costipe. Efa. Mukobwa witwa Joyce Murankwa ari umumuta. Tumanukayo na karegeya mwene Jamari, Bishop. Utumare gushikayo, tuzimana kabido kamata. Burya ndamuhanuza. Iyo mvuga ibi bintu, suko wenda kuvuga ngo ndu munyenza, ese muri mwebwe ninde utariye no mu mujyu kundu mwije mu restaurant. Nubuno mu magoti murarya tawutazurya kandi uwambwira ngo ari mu mafungo byo biremewe ariko nanone ratahurya atwegereza kabido kamari ntibitangiye none Elisa kugira ngo hanure nuko yari nushaka kwimana ivuga hari ibintu wasengeye birananirana ariko nubona intumwa yinjiye mu nzi wawe yigaburiye nurangiza uceceke dore ngo uriya mugabo uyu mugabo simvuza amateka yaratwakiriye wiwe cyane twaraye wiwe nguyu nshuti yanje grand frère uyu twa aratwakiri wiwe yaratuye kakiru sinzatuye ubunyine imana yamukubitiyemo nawe iramuzamura reka ngubwire nda uzo bakira bakoze b'imana Paul yavuze ngo benshi batwita bakere batazi ko dutungishije benshi ukuza utubona ukabona gusa ngo ni ba Matayo kandi cyo gihe twari tarazana n'abagore atwangu tuzere utundi tutuzerezi ariko tugiriye umugisha katwakira twararaga dusenga tukageza mu rukerera abaryama bakaryama tuwari duhudumi ubu se wabuke tubona uwo mwanya turafite se urasa uraka audience ariko abisho kugera ngo ngeri wa koso gupfa kugenda gusa suko ni gahunda igihe cyane adahari ni rever sababu naje uwamba amagayo birashoboka ko hari umuntu uvuye ahantu runaka yarasabye ko ngenda akanye na ikala hano nubu kurifuza ngo ariko abashitsi dibozi wawe kubera ko utamubwiye mbere yigiye ngo ducumbikire ubonye twashitse none ishurirwa muzee dokteri Muzee Antoine Rutesi agiye kuza ishurirwa urebe ikintu ugomba gukora urebe ibyimana gusetsamo munongo agiye kuza utakomeza kurangara ari byo wasengeye byananiranye ariko munongo yogera hano gusa akavuga ubuhamya ibyo byose bigafunguka nyuma ya munongo hari abandi bazaza funguriwa ndagira ngo mushiki wacu Murora nkwari Jesse yarageze nko mu myaka ka 20 birashoboka kuko abakobwa mu mugi ndaho zupfa kuvuga imyaka ye ariko ngaho twavukiye witwa ndi munaka wande warunaka imyaka ingahe fiti yingi ariko hano mu mugi baza bayishe muzayihishe nanone ari umuzaho yizi reka abatungura none abasubiza bamaze iminsi mutarakora makwe ni mukora makwe bamaze iminsi batarasubizwa ni musubizwa bamaze iminsi batakora ni mukore turarangije twagiye twarimbaga indirimbo zose tu indirimbo zikamaze imanuka turinde gutya imana yamibwiye murora kwe nguyu mugabo arashe kandi w'inzobe w'umusatsi w'irende nguyu arashe mukanya gutya ipikipiki ya misi ipikipiki ayihagazeho umuhungu w'igikwere w'inzobe w'umusatsi w'irende yayigira gutya bya bishopu karege
Arabimuka, ibi minimo babwira muzabimubase. Bama babonana aramubwira ati nta kindi kizanye. Numvise ko ngeze mu gihe cyo gushaka kandi uwo ngomba gushaka ni wewe. Kuko twahageze intumwa tuzabona marayika nitwe n'abagaragu b'Imana. Numve nyagaciro kawe utabakiwe. Uzabona umugisha Imana izakugirira neza. Ngo dutarame gutya. Imana iyo nakiri wa mayo kuba umurevera ibintu bimwe nyine uzugandi birakokerekwa n'ibindi ibi nibyo reka kukira nyine ukiri muri irya kategori bizasama biza ukakubitagura ariko ubu nyine mu rwego nyine ngezemo bikasa reka maze nitonde uwo munsi arambwira ati uzabyara umwana wa mbere n'umuhungu kandi uzaba afite ikibibi yamavuka umuhungu twamubaritse turi kibungo kumukuta nabo banyamasengesho muzehe marehemu revera kamburije niwe wafashe parole aramuzana aravuga ngo ijuru n'ibyantabariye mu banyamasengesho reka muzane mu giterane cy'abanyamasengesho reka nkubwire intumwa ikugenderere no bisubiyemo intumwa ikugenderere no barakeye byara undi mukobwa sinzi niba ageze muri banga sinzi mbabwira umukobwa witwa nyasinzira wo kucanzufu nyasinzira yanakirije ni tubwira makuru wa nimugire mutya imyaka 15 nyasinzira namwe abandi bamaze ibiri cyaramwa mwasaze ndimukamusinzira ibiri gusa kandi numwe ziraha mwaze hano muri fosi ku igiterane cy'ibyumweru birindwi aha niho bizabibuhokera ariko muri cyayi mu mazu n'ubu nyine mu maduka n'abakiri ba customer ndabaye baza ngwino hano maze urebe ukuntu ijuru rigukaraga ijuru ribaga ibyawe rikopera ijuru rigakotangaza rikakwinjiza mu jambo cyumbe atafika kwako nyasezira ndiwashe umuyobogoboko no kucanza uvundije mu rusengero rwa kadese abantu bose ndibayishuriwe nyasezira n'umugabo we ndi umugabo yaje umugore ni wamubwiye nabonye umugabo w'Imana hano urekazi aziwanje aziwacu asaba pasiteri aremera nyasinzira azana ngongoro y'amata narababwiye ngo umuntu utazumwa amata nimba uri n'umwe tutahe tutagusenge warangise azana itungo bene ritoya inkoko ivanga na shu kandi cyogi hando mu gitura twari tugifite apeti nyine bene ya indi yo hejuru nawe yaramanutse ko wasubijwe twese twa yarashu sigaye ukoraho gusa iyo washubijwe icyakora iyo uvuye mu giturage ntukishinga abanyamugi baba baciye ku maresitora turangize turataramye twatangiye saa tatu ngo tuze kugeza saa munani Imana irambwiye nyasinze bantu bakwise kuri ingumba ariko Imana irambwiye ngo ubwiye kubyara impanga umuhungu n'umukobwa imyaka 10 ningahe aja kuba mukwegebirana kandi n'umudokiteri w'umuhanga ku bagore bagumbye aza hano no mu Rwanda inga barazigurisha ariko icyansi cy'amata pi amaturo pi ambwira umugabo umwe witwa ngo ni Emmanuel afite urusengero inyamata yagazagira cya muri mu rusengero muri nani muri pawe imodoka contact akabwira healing ni mwijiri huduma akazana ibiraya akazana indagara akazana iki ni musenge twabaye kwa Manuel jewe n'uyu mugabo na Karege umugore we wagateka tukarya kandi mu gitondo na nimugoroba tukoga kandi abantu bari basize abagore muri Kongo n'ukundu nyine bintu byari bimeze tukamesa tukamena amazi kiolela ariko yashatse neza umugore nawe akamavuga gusa ngo abashitsi ndibagende twatinda akabara duhamagaye ngo mugeze hehe none Manuel ndabishaka ngo bikomeyeho
imisatsi gusa niyo ukomeza kumanura imaze kugera muri colonne vertebrale ndaho izakumarira ndimo kuganira ibintu bifatika ku munyabwenge n'umuntu wishurirwa refera katorambwira numva asubiye kumpeza kandi nda passing uyu munsi ambwira undi mugabo witwaga Fram nawe yarataramye ngo aratarama akora ubukeke aratarama warangiza akazakirana ukamucacu nakamanura kamanura akamanura kamanura none gafram imana yaramuzamuye ngi ubu ngubu ibintu manukanye ari kuri rusengero muri ratse nzafata ukwezi kose ndahundi muntu ubwiriza kuko ibintu navumbwe nzagenda gahoro gahoro kandi zahita nshika ndanga amatangazo rero ndari ndashika zahita mbabwira ngo mutanga amatangazo shika gutese mushumba se ushika n'ugutanga itangazo nimutanga itangazo cyuma kabira rangi reka mabwire amagambo yambwiye no Manuel yujuje urusenge wenyine twasa twagaba twishyira hariya mu kanogo niwe wagazubara amaturo yari muri serivisi yo kubara amaturo mu kanogo twinjiye nk'abantu hafi 500 yaje guharura igitangazo 2020 kamanya gwanda nibagazu yaba kako twatse twese abandi ni modoka baziparitse ni twishurirwe ni muhaguruke hari imbaraga imbaraga ziruti zindi imbaraga zose isoneza Yesu hari imbaraga hari imbaraga imbaraga